Nyanja muvugana. Nyanja? Yego. Nyanja, umugabo wawe yitwa nde? Yitwa Sarenda. Sarenda, uragira ngo tumubwire iki? Ndagira ngo mubwire ko mukunda cyane. Ni umugabo mwiza, nzakomeza kumwubaha nk'uko nabimusezeranyije. Allo? Ndakumva, nanze kuguca mu ijambo, ndumva ibintu byageze ku rundi rwego. Oya, umugabo wanjye ndamukunda cyane, kandi rwose mubwire ko ari umugabo mwiza, umugabo azi icyo gukora, muri make nyine abereye urugo. Uti uretse gato, subiza inyuma gato, uti? Ndi kukubwira. Nyanja, okay, ego. Umugabo wanjye nyine ngo azi icyo gukora, ni umugabo uzi icyo gukora nyine mu rugo rwe, kandi amake yanyitaho, nicyo gituma nzakomeza kumukunda, nkakomeza no kumwubahisha ahantu hose. Mwaduha muri nimero make ye? Mubwire ko ari enjeniyeri. Amaye, uretse gato, okay, ni enjeniyeri. Ni enjeniyeri, mubwire gutyo nyine. Hanyuma se wowe ukaba iki? Eh? Ukaba iki? Njye nitwa Nyanja. Yo. Wabimenye nawe, uri umuntu mukuru. Okay, reka ndeka kuguca mu ijambo. Noneho ikintu tugiye gukora, enjeniyeri wawe mubwire ntakuvugiramo, umubwire message ari bubashe kumva nyine mu ijwi ryawe umwibwirira, sibyo? Eh. Twagiye. Umva, ndagukunda cyane mugabo wanjye, ni Nyanja umugore wawe uri kubikubwira. Uri umugabo mwiza ufite gukora mu rugo rwacu. Rwose nshimishwa n'igihe cyose cyo kumva ko nubwo naba ndi mu rugo cyangwa ahandi hose, ntegereje ko uri buze nkakwakira nk'umugore wawe, kandi nzakomeza kukubahisha imbere y'ababyeyi bacu bombi. Ndagukunda cyane. Umva, mugabo wanjye nta muntu utakwifuza, afite igihagararo cyiza, buri wese mbega umubonye yamwifuza, kandi n'akiyatanga, afite akazi keza. Ndamukunda cyane, muri ni umusirimu, ariyubahisha, mbega nyine ndamukunda pe. Ni umusore ufite igihagararo kigaragara neza, mbega muri make buri uwo ari we wese yamubona akamwifuza. Ni byiza cyane, ndabikunze cyane, gusa ntabwo nabifeelinga ku rwego mbishakaho, kuko mba ndi ahantu hari abantu benshi cyane. N'ubu nuko mba nabibese nkajya ku ruhande gake, ariko mbifeelinze kabisa bose banyuzuraho. Ariko uburyo mbyakiriye birenze uko muri kubitekereza, n'undi wese uri kumva Kiss FM mu buryo ari kubitekereza. Kandi nanjye umugore wanjye ndamukunda, Nyanja ndamukunda, ni wa mugore umfata neza, ibintu yavuze arabikora, aranyubaha. Ibintu rwose natekerezaga ndi umusore, numvaga ko bitashoboka ko nanjye bitambaho, ndabibona byose. None afite imbavu ndazifata nkahita numva ndasinziriye. Okay, bye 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 bye, muhamagare. No, you can't just tell me that. Really? Oh, God. That guy is crazy. Hello. Kiss FM, the surprise call. Talk to me.